Nyagasani Yesu na abane namwe. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Matayo. Dore igitabo cy'abasekuruza ya Yesu Kristo umwana wa Dawudi mwene Aburahamu. Aburahamu yabyaye Izaki, Izaki abyara Yakobo, Yakobo abyara Yuda n'abavandimwe be. Yuda abyara Faresi na Zara kuri Tamara. Faresi abyara Esron, Esron abyara Aram, Aram abyara Abinadab, Abinadab abyara Nason, Nason abyara Salmon, Salmon abyara Boze kuri Rahab, Boze abyara Yobedi kuri Ruta, Yobedi abyara Yese, Yese abyara umwami Dawudi. Dawudi abyara Salomoni ku mugore wa Uriya, Salomoni abyara Roboam, Roboam abyara Abiya, Abiya abyara Asa, Asa abyara Yozafati, Yozafati abyara Yoram, Yoram abyara Ozias, Ozias abyara Yoatam, Yoatam abyara Akaz, Akaz abyara Ezekias, Ezekias abyara Manase, Manase abyara Amon, Amon abyara Yoziyas, Yoziyas abyara Yekoniyas na barumuna be igihe bajyanwaga bunyago i Babiloni. Ijyanwa bunyago ry'i Babiloni rirangiye, Yekoniyas abyara Salatiel, Salatiel abyara Zorobabel, Zorobabel abyara Abiud, Abiud abyara Eliakim, Eliakim abyara Azor, Azor abyara Sadok, Sadok abyara Akim, Akim abyara Eliud, Eliud abyara Eleazar, Eleazar abyara Matan, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yozefu umugabo wa Maria ariwe abyaye Yesu witwa Kristo. Ibisekuruza byose hamwe rero nibi kuva kuri Abrahamu kugeza kuri Dawudi. Nibisekuruza 14 kuva kuri Dawudi kugera ku ijyanwa bunyago ry'i Babiloni. Nibisekuruza 14 kuva ku ijyanwa bunyago ry'i Babiloni kugeza kuri Kristo. Nibisekuruza 14. Iyo ni ivanji ntagatifu. Bakristo bavandimwe, dusangiye ukwemera Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo akuzwe. Evangeli tuvuga amasekuruza ya Yesu, tuvuga amazina y'Amayahudi tudasanzwe tumenyereye cyane tuyasubiramo. Abantu bibaza impamvu ko dufite izindi vanjiri ziri mu nyigisho isobanutse. Kuki dusubira muri aya magambo? Kuki dusubira muri aya mazina y'aba Bayahudi tutazi, tutabanye nabo? Kubera iki? Aha muri vanjiri twumvise no gusubira muri aya mazina harimo amateka yacu twebwe abacunguwe, kuko Yesu Kristo yatugize abavandimwe be. Noneho natwe twari abanyamahanga, natwe twinjira muri gahunda y'abana b'Imana, ariko urugi twinjiriyemo n'umuryango wa Israheli. Ari nabyo nongeye kongera kuvuga no kongera kwibutsa ko iyo tuvuga Imana ya Israheli inyuranye n'ibindi byose twari dufite. Imana y'u Rwanda mu minsi ishize bakunda kuvuga cyane yateguraga kugira ngo twebwe twinjire mu muryango w'abana b'Imana, kugira ngo twinjire mu mateka ya Israheli, kuko ariho Imana yashatse gucungura isi yose.
uko ivanjili itangira rero ivuga ati dore igitabo cy'amasekuruza Yesu Kristo umwana wa Dawudi mwene Aburahamu mwene Aburahamu tuziko se wa Dawudi ntabwo ari Aburahamu ni Yesu ariko ari mu muryango wa Aburahamu Aburahamu wemeye kuva iwabo akava mu gihugu cye akemera kugendana n'Imana agahindura amateka akurikiye isezerano rye Uhoraho yamubwiye ko azamuha igihugu ko aramaze gusiga igihugu cye ko azamuha urubyaro ko nta mwana yagiraga kandi amubwiye ko azaba umugisha ko azabera abandi bose umugisha ko Aburahamu azaba umubyeyi azaba umukurambere w'umuryango mugari udashobora kubara Uhoraho yakomeje kujya yibutsa Aburahamu amubwira ati dore genda dore nzaguha urubyaro ariko we nta mwana yari akabonye kwezi icyo gihe agategereza ntibishoboke akabona agenda mu zabukuru na Sara nawe agenda arushaho gukura tse bizagenda bite nyagasani ariko Uhoraho we yarazi gahunda ye Uhoraho yarazi uko azabigenza bya bindi tuvuga ngo Uhoraho wandika ibigororotse akoresheje imirongo iberamye yandika ibigororotse amateka yacu aragororotse ariko yakoresheje imirongo iberamye kuko twebwe nk'abantu tudashobora kumva neza ugushaka kw'Imana ushaka kw'Imana kunyuranye n'ukwacu ibitekerezo by'Imana n'imigambi y'Imana inyuranye n'iyacu twebwe abantu uko twebwe tubyifuza ko ubwenge bwacu ubugiranyije n'ubw'Imana burumva ko ari buke cyane Aburahamu rero akaba ari we mukurambere w'umuryango mugari twumvise harimo n'umwami Dawudi Aburahamu kugeza kuri Dawudi hari abasekuruza 14 noneho kuva kuri Aburahamu kujya bajya yimuka Misiri naho 14 kuva i Babiloni bagera kuri Yesu Kristo waducunguye naho 14 ibisekuruza 14 aya mazina rero harimo byinshi harimo ingisho nyinshi cyane iya mbere ni aba bagore bavugwamo ubundi iyo natwe mu Kinyarwanda umuntu avuga amasekuruza ye usibye muri Kiliziya ntabwo umuntu avuga ntabwo avuga ntabwo abagore bavugwaga bati ye ndi mwene kanaka nka umwuzukuru wa kanaka umwuzukuruza ukagenda uzamuka ariko ntabwo abagore n'abayisiraeli niko byari bimeze ntabwo bandikwaga ntabwo bavugwaga ariko noneho musomye neza hari abagore bavugwamo uwa mbere nitwa Tamara Yuda abyara Fares na Zara kuri Tamara mushobora kubyisomera namwe mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 38 niba ntibeshye mukareba ayo mateka ukuntu Tamara yinjiye muri ayo mateka akaba yarabyaye Fares na akabyara Tamara akabyara Fares akabyara na Esron amateka y'imuraza kuyasoma ndabizi ntabwo mureka kubyiga kugira ngo musobanukirwe neza mumenye amateka kuko aya mateka natwe na yacu na gucungurwa kwacu undi uvugwa hagataho ni Rahab mushoboye gusoma mu gitabo cya Yozue mu ntangiriro neza mutwe wa kabiri niba ntibeshye wahuye n'abasore b'intasi bari bagiye gutata igihugu cya Kanaani uwo Tamara akaba uwo Rahab akaba yarazwi nka maraya ariko w'umunyakanaani nawe yinjiye mu mateka mu masekuruza ya Yesu undi uvugwa ni Ruth we wari mu gihugu cya Moab yari umunyamahanga nawe muze kujya gusoma bafite igitabo cyose undi mugore uvugwa ukurikiyeho ni umugore wa Uriya
umugore wa Uriya nawe ufite amateka amateka akomeye akaba yarabyaye umwami Salomon. Noneho abo ni bane uvugwa wa nyuma ari nawe wa mbere ni Bikira Mariya wabyaye watubyariye umucunguzi. Amateka y'abo bagore bose batanu numbye Bikira Mariya tumushyizemo, ayo mateka y'abagore bane mugende muyasome neza mu Isezerano rya Kera, nawe musobanukirwe gucungurwa kwacu, musobanukirwe ko Imana yacu ari Imana yandika ibigororotse ariko ikoresheje imirongo iberamye. Harimo inyigisho ikomeye cyane kumva ko Imana Yesu Kristo ari Imana ije kudukiza, ije kudutabara, ije mu mateka yacu ibyiza n'ibibabaje byose Yesu Kristo aje kubiduhindurira, kubihindura no kubyakira no kubitura ituro niba twumwemereye kugira ngo aduhindurire ubuzima. Abandi bavugwa ni abami b'intwari, ariko noneho n'abandi batabikoze neza. Duhere kuri Dawudi, umwami Dawudi. Amateka ye turayazi pe, ibigwi bye turabizi. Dawudi niwe mwami wa mbere wanditswe, umwami utari umurwanya ahubwo wari umushumba, warwaniraga abana ba Isiraeli nkuko mu mateka ye yararwaniriye amatungo ye, ayarwanaho ayaragira. Noneho ubwo kuva icyo gihe muri Isiraeli abasizwe amavuta bose bitwa ba Mesiya, Mesiya ni mu Giheburayo, Kristo ni mu Kigereki bivuga uwasizwe, abo bami bose basigwaga amavuta kugira ngo barengere rubanda. None natwe twarasizwe kuri batisimu, twasizwe amavuta ya Krisma atugira abasaserdoti, abahanuzi n'abami. Ibyo bisekuruza byose byateguraga amateka y'umuryango mutagatifu. Yakobo abyara Yosefu, umugabo wa Mariya, ari wabyaye Kristo, ari wabyaye uwasizwe, ari wabyaye Mesiya, ari wabyaye uwaje kuducungura, uwaje kudukiza, uwaje kutuvana mu bucakara bw'icyaha no kutugira abana b'Imana no kuduhindurira amateka. Ni amateka yacu. Amateka yacu ni matagatifu kuko tugendana n'Imana. Imana yariyoboye amateka abana ba Isiraheli kuko natwe ayoboye amateka ya Kiliziya, ayoboye amateka yawe, ayoboye amateka yanjye. Kuko Imana iyoboye amateka yacu yarahindutse, yabaye matagatifu. Mwita mu Kristo rero twisabire, tunasaba kugira ngo Nyagasani aducungure, twishimire gucungurwa kwacu. Kanoneho itariki ya 17 Ukuboza muri liturujiya nayo ifite igisobanuye, aho dutangira amasomo yihariye yongera kutwibutsa ko dusigaje icyumweru kimwe gusa kugira ngo twinjire muri Noheli. Ibyo utakoze neza uracyafite umwanya. Ibyo utujuje kugira ngo Noheli izakubere Noheli y'ibyishimo, utarasaba imbabazi igihe ni iki, utarababarira nawe igihe ni iki, utarishyura akademike igihe ni iki, niwe ubishoboye. Nyagasani Yesu nabane namwe.